Ni twa Frédéric Seruhago umuyobozi wa koperative Kwaboki ihinga inanasi dukorera mu karere ka Nyamagabe mu Rwanda turi abanyamuryango 23 abagore 12 n'abagabo 11 dukorera ku buso bwa hegitari enye zacu bwite twaguze miliyoni enye z'amafaranga y'u Rwanda ku bufatanye na Projimap imyumbati twahingaga mbere nta nyungu twabonagamo twahisemo uhinga inanasi ku buryo bw'umwimerere hagendewe ku miterere y'ubutaka amahugurwa ubujyanama buhoraho ingendo shuri ndetse n'inkunga duhabwa na Projimap bidufasha kongera umusaruro mu bwiza no mu bwinshi ubu turi koperative ntangarugero mu murenge nubwo umusaruro wiyongereye twahuye n'inzitizi zitandukanye imihindagurikire y'ikirere ituma umusaruro ugabanuka cyakora tugerageza gusasira hagamijwe kugira ngo tugumane ubuhehere mu butaka indwara n'ibyonnyi tubirwanya dukoresheje imiti y'umwimerere itabangamira ibindi binyabuzima dukurikije inama duhabwa na Projimap igihe havutse virusi dusimburanya ibihingwa mu gihe cy'imyaka ibiri kutagira ubushobozi bwo kongerera umusaruro agaciro bituma tugurisha ku giciro kidashimishije uruzinduko rw'urubyiruko rw'ababirigi rwadukoze ku mutima byatweretse ubumwe ubufatanye n'ubucuti bidasanzwe ntitwatekerezaga ko twakorana umurimo wo kubumba amatafari no kubakira abatagira aho baba bamwe barabatinyaga twatashye twese twahuje urugwiro twatunguwe no kumva ari ubwa mbere babonye inanasi mu murima dukoresheje ubuhinzi bw'umwimerere twinjije miliyoni 2,460,000 by'amafaranga y'u Rwanda ni umusaruro ushimishije ku banyamuryango byadufashije kwishyura ubutaka kurihirira abanyamuryango ubwisungane mu kwivuza no gukemura ibibazo bya koperative